Hoya, hari amakuru mashya yamaze kuba yamenyekana ateye ubwoba cyane kuri uyu mwicanyi Kazungu Deni. Ni nyuma y'uko n'ubundi yari amaze kuba yagezwe hariya muri gereza y'Imageragere kugira ngo atangire kugenda n'ubundi akurikiranirwa hariya Imageragere ndetse azajye yitabira urukiko avuye hariya Imageragere. Nyuma y'uko n'ubundi Kazungu Deni yerekejwe hariya Imageragere n'ubundi ni nyuma y'uko n'ubundi imyanzuro yavuye mu rubanza rwabaye ku itariki ya 21 isomwe ejo bundi ku itariki ya 26 bikaza kuba byamenyekana cyangwa se akaza kuba hagaragara ko nubundi igihano kigomba kuba cyahabwa Kazungu ari uko nubundi agomba kuba afunzwe byibuze iminsi 30 y'agateganyo. Kuri ubu ngubu navuga ko amakuru yamaze kuba yamenyekana nubundi na amakuru ateye ubwoba cyane. Byamaze kuba byamenyekana ko imodoka nubundi zazaga cyangwa se zanagendaga zifatanya n'uyu mugabo Kazungu Deni nubundi byamaze kuba byamenyekana ko zajyaga sigera hari mu rugo rwa Kazungu Deni. Guza kuri ubu ngubu nubundi igikomeje kugenda gitungura abantu benshi cyane n'urugomo rudasanzwe bivugwa ko uyu mugabo Kazungu Deni yamaze kuba yakinjirana hariya Imageragere ndetse byabaye ngombwa ko uyu mugabo ahita atandukanywa n'abandi basanzwe ari abagororwa bahariya Imageragere. Ni nyuma y'uko n'ubundi aba bagororwa b'Imageragere bajyaga bamubona n'ubundi ku screen cyangwa se bakagenda bamubona ku mateleviziyo n'ubundi asanzwe yesteye hariya Imageragere bakifuza kuba babona uyu mwicanyi Ruharwa waje kuba yakica abantu benshi cyane barenga kuri 12 bakaza kuba bagenda kuri 14 nk'uko uyu mugabo Kazungu Deni we akomeje kugenda abyiyemerera. None anga navuga ko rero ibintu bikomeje kugenda bigaragara ko uyu mugabo Kazungu Deni hari abantu benshi cyangwa se afite itsinda rinini ryagiye rikorana nawe. None anga haravugwa abaganga hagavugwa imodoka ni imodoka y'umweru ndetse ni imodoka y'umutuku ngo zasimburanaga iwe mu rugo buri nimugoroba ndetse byaje kuba byagaragara ko no mu rugo rwa Kazungu cyangwa se hariya bivugwa ko yakodeshaga ariko bikaza kuba byarangira hashize igihe kingana n'amezi 9 yose atabashije kuba yahishyura. Uyu mugabo Kazungu Deni byakomeje kugenda bigaragara ko hariya harari kwiseta cyangwa se kwibagiro nago uyu mugabo yarasanzwe aba muri uru rugo we yarazaga nubundi akazana abana b'abakobwa akagenda akabakorera ibingibi byamvura mbi birimo kugira nubundi akabambura bimwe mu byo bafite ndetse akabasha no kuba yabambura n'ubuzima bafite. Kuri ubu ngubu amakuru yamaze kuba cyangwa se komeje kugenda agaragaza ko uyu mugabo Kazungu Deni hari ahandi hantu yagendaga ataha ndetse bikagaragara ko uyu mugabo Kazungu Deni mu ngingo cyangwa se igihari yagendaga akuramo abantu ingingo zigiye zitandukanye nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa n'umukobwa amaze kuba yacika uyu mugabo Kazungu Deni we yatangaje ko yamaze igihe kingana n'amasaha 24 yose atari yasoma cyangwa se atari yagira n'ikintu na kimwe afata ndetse uyu mukobwa akavuga ko uyu mugabo Kazungu Deni yamusabye n'amazi yo kunywa akayamwima ndetse bikaza kuba byarangira n'ubundi inzobere mu baganga bavuze ko n'ubundi igihe cyose yagiye kuba operasiyo kuba umuntu agiye kuba yabagwa bidashoboka kuba uwo muntu hari ikintu agomba kuba yakoza mu kanwa cyangwa se yarya mbere y'amasaha 24 agomba kuba yategereza amasaha 24 atari yagira ikintu na kimwe arya ubundi akabona kuba yabagwa ndetse ngo umuntu ugiye kuba yabagwa ndetse agakurwamo ingingo zigiye zitandukanye ngo biba bisaba ko uyu muntu agomba kuba nubundi ari muzima ubundi akabasha kuba yabagoga kurwamo izingingo ubundi nyuma yaho akabona kuba yakicwa. Bivuze ngo uyu mugabo Kazungu Deni aba bantu yaragendaga akabakorera ibingibi byo kugenda akabazirika ndetse akabaheza n'umwuka ariko umwuka nubashe kuhera neza ubundi abaganga bo bakaza kumugoroba bakabasha kuba bakuramo izingingo ubundi bakabasha kuba nubundi bagira gucya bakazicyura ubundi kugira ngo uyu mukobwa yatanga amakuru y'ibintu byamubereye uhariya kwa Kazungu cyangwa se aho Kazungu yarasanzwe n'ubundi kodeshwa kumishwe ndafatwa noneho ngaho n'ubundi ari sete yabagiragamo abana akabakuramo ingingo byamaze kuba byagaragara ko n'ubundi umugabo Kazungu Deni yagendaga abakuramo ingingo ndetse ko ari n'abandi bantu bari bafatanyije bigavugwa uyu mugabo Kazungu Deni aba bantu bagiye bafatanya komeje kugenda abakingira ikibaba kugira ngo hatagira ikintu kibashe kuba cyamenyekana ko ari abantu yagiye afatanya nabo ndetse akaba ni nabyo bikomeje kugenda bivugwa ko nubundi uyu mugabo Kazungu Deni afite icyizere cyo kuba nubundi cyangwa se komeje kugenda yisekera mu buryo bukomeye cyane kuko bishobora kuba nubundi ngo bishoboka ko aba bantu bagiranye amakimbirane n'uyu mugabo Kazungu Deni ubundi akabasha kuba yavuga ko agiye kuba yabatanga ari nabwo kuri ubu ngubu Kazungu nubundi yahise
avuga kugira ngo se urwego rw'ubwenza cyaha riburuki mara kugera mu rugo kwa Kazungu rugiye kumubaza impamvu atishyura iyi nzu y'umuntu wari wamukodesheje. Kazungu akavuga ko harimo abantu be yishye ngo bagere kuri batandatu, ndetse Kazungu akomeza kugenda azamura imibare kugeza ubwo yagejeje kuri 12, ndetse biza kurangira n'ubundi agejeje no kuri 14. Bikavuga kuri Kazungu Deni hari amakimbirane yagiranye n'aba bantu bari basanzwe bafatanya, ariyo mpamvu Kazungu Deni yaje kuba yakiyemerera ibi byaha, ndetse kuri ubu ngo bakaba bakomeje kugenda akora ibisa naho n'ubundi ari gukomeza kugenda asa naho yorohereza urukiko kugira ngo rutamubaza ibindi bintu byerekeranye n'abandi bantu bagiye bakorana n'uyu mugabo Kazungu Deni. N'ubundi rero mu gihe Kazungu Deni yaba agize gucya n'ubundi agafungwa, igihari nuko aba bantu bashobora kuba batekereza ko Kazungu n'ubundi ashobora kuba yabavamo ubundi nabo bagatabwa muri yombi, ku buryo kuri ubu ngubu Kazungu gihe cyose yavugana nabo kuri telefone ashobora kuba yabasaba ikintu cyose gishoboka cyangwa se ikintu cyose akeneye bakabasha kuba bakimuhereza. Ubundi uyu mugabo Kazungu Deni akabasha kuba yaba muri gereza n'ubundi ariho cyangwa se ameze neza, cyangwa se bikaba ngombwa ko dore ko byahumishwe ndabinavugwa ko aba bantu bagiye bakorana n'uyu mugabo Kazungu Deni ari abantu bashobora kuba n'ubundi bakomeye cyane, ku buryo n'ubundi bashobora kuba banagira gutya bakamuturukisha cyangwa se batamuturukisha n'ubundi bagatanga amafaranga menshi cyane uyu mugabo Kazungu Deni akabasha kuba yafungurwa. Dore ko n'ibintu yagiye akora cyangwa se niba anasanzwe nafite iyi timu yagendaga akorana nayo, bigaragara ko Kazungu muri aka kazi ko kugenda yica abantu ndetse no kugenda abakuramo izi ngingo ari umuntu n'ubundi usanzwe cyangwa se ari umukozi w'umuhanga cyane, ku buryo n'ubundi abantu bikomeshwe ndabibatera ubwoba bukomeye cyane. N'ubundi Kazungu Deni byagiye bivugwa ko ari umuntu wize kaminuza ndetse kafite ubumenyi buhagije ku byerekeranye n'umubiri w'umuntu ndetse n'ingingo z'abantu, ku buryo n'ubundi afite itsinda rinini ryo kugenda n'ubundi akorana naryo ibi bintu byo kugenda n'ubundi afata aba bana b'abakobwa akabakuramo ingingo. Amakuru yakomeje kugenda atera ubwoba abantu benshi cyane bagiye batandukanye ku mpamvu Kazungu cyangwa se ku mpamvu ubushinjacyaha ibyaha byose burimo kugenda bushinja uyu mugabo Kazungu Deni ari uko ari ibyaha n'ubundi uyu mugabo Kazungu Deni yamaze kuba yabibwirira bo kwiperereza bagiye bakora, ukaba ukomeje kugenda rwose ubona ko Kazungu Deni ikintu cyose atabashije kuba yatangaza n'ubundi na handi hantu bishobora kuba cyamenyekana, kuko ubushinja cyahabwo ibyaha byose bwagiye bushinja uyu mugabo Kazungu Deni ni ibyaha uyu mugabo Kazungu Deni yagiye yiyemerera. Bikagaragara ko rero uyu mugabo Kazungu Deni mu bindi byaha bigiye bitandukanye yagiye akora kugeza na n'ubu ngubu hatari hamenyekana ibimenyetso cyangwa se ubushinja cyane bwo byibuze bubashe kuba bwamenya ibindi bya bigiye bitandukanye uyu mugabo Kazungu Deni yagiye akora. Kuri ubu ngubu we yanze kuba yavuga, dore ko n'ubundi uyu mugabo Kazungu Deni we yaje kuba yatangaza ko mu gihe yahabwa amahirwe yo kuburanira mu muhezo aribwo yavuga ibindi bintu byinshi cyane bigiye bitandukanye abandi bantu batamenye. So ngayo nguko rero namakuru kumishwe kugenda atugeraho, tukagenda cyo bagezeho gatanu kuri gatanu. Nakubwira ngo komeza ubane natwe mu makuru ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye kandi tukugezaho umunsi ku munsi. Ndabakunda cyane, reka duhe duhunde mayandi makuru adibuze kubagezweho.